Bwana Nelson mwongeye kwirirwa mwire. Nahoze nkurikirana ikiganiro utambukije mu kanya. Buriya ndagira ngo nkubwire kariya kantu M23 yakoze ko gukatinga abarundi bakabima amayira. Buriya intsinzi ya mbere muri Uvira barimo gusa nkaho bayikozaho imitwe y'intoki. Ndagira ngo nkubwire buriya iriya katofu bamaze gukora, bagiye gukora uruziga rumeze nka ca, rumeze nk'ukwezi. Kuri kubona ukwezi kurasa, bakore ibikuta bitatu. Igikuta cya mbere cyo kuri front line n'igikuta cya kabiri gishobora gutanga umusada, then abandi bajye hejuru kuri iriya misozi aho bakoshobora gukontorora, noneho bakajya baha amakuru babandi bari muri biriya birindiro bakatinze. Then no kuvuga ngo haduyi wese hari baturuka amakuru baraba yafite. Buri ikintu bagiye kubakorera ni kimwe, no kubisha inzara. Nibamara kubisha inzara bitakariza icyizere. Nkuko ejo nabigarutse ku munsi w'ejo, buriya bagiye kubanza bitakariza icyizere. Nibamara kwitakariza icyizere, bamwe bari buze kujya kujoyininga Red Tabara kubera ko nta bundi bushobozi, nta bundi buryo. Abandi bari buze kwisanga baguye muri ambushi M23 bafatwe. Nibamara gufatwa rero, buriya reka nkubwire ikindi kintu. Iyo umaze gufata amateka zigera kuri 3 enye, uba urimo kugenda ugana ku ntsinzi yawe wateguye. Kuko bariya bazira amateka ntabwo wazirekura uzitaguhaye amakuru. Bagomba kuguha amakuru y'ibyo bariya nabo bateguye. Ndenda kukubwira yuko General Makenga n'umusirikare. N'umusirikare uzi icyo akora. Uyu mujenerali w'i Burundi, uyu nguyu urimo kugenda akafata bene wabo akabata muri ambushi, yamaze gutsindwa mu mutwe. Buri ibintu arimo gukora arasa nk'uhatirizwa na ba kiyongozi be bakuru barimo perezida wabo Ndayishimiye. Mu bantu njya mfata nk'abantu batari abasirikare, njya nibaza iranka ya Ndayishimiye yo kwitwa General ahantu yayikuye bikanyura. Ntabwo ubundi General Furu ntabwo ajya kurwana urugamba kwishora mu rugamba bizi neza ko atazatsindwa. Reka nkwereke intsinzwi ya mbere y'abarundi na FARDC ni imwe. Icya mbere, umurundi afite intego yo kugira ngo abone ahantu ahahira. Ahantu rero abarundi bahahira ni muri uriya mujyi wa Uvira. Gutakaza Uvira niko kwicwa n'inzara, niko gutangira guhangayika, kuko ibyo kurya babikuraga muri Uvira. Bamaze gutakaza u Rwanda, kuko ibintu byose babikuraga mu Rwanda, ibindi bakabikura muri Kongo, ibindi bakabikura Tanzania. Buriya Tanzania nta bintu byinshi gihereza abarundi. Nukuvuga ngo inzira imwe bari bafite yo guhahiramo ni Uvira. Ni nayo mpamvu reba arimo gusunika abasirikare be cyane ngo bajye kurwanira Uvira, kugira ngo badatakaza ibyo kurya, badatakaza za essence, badatakaza buri kimwe cyose kirimo guturuka ku butaka bwa demokarasi ya Kongo. So rero gutsindwa kwabo naho ngaho kuri. Niyo mpamvu M23 intsinzi irimo kubona. M23 irimo kubona intsinzi yuko baraharanira uburenganzira bwabo, barashaka uburenganzira bwo kubaho kwabo no kugira ngo bacyure ababyeyi babo. M23 rero ni nayo mpamvu itarimo gusubira inyuma. Mbere tukirwana muri za 90 kugira ngo tubone iki gihugu turimo, hari Struga afande yari yarashyizeho, yavuze ngo watatu musonge mbere, wawili wafe, umoja afike atajenga inchi. Batatu mukomeze mujye imbere mu rwane, babiri bapfe, umwe agera mu gihugu yubaka igihugu. So M23 nayo iravuga ngo uko turwana uko ariko kose nidushaka dushire, ariko icyo turwanira nitugera imbere tuzagishyikira, nitumara kugishyikira tuzatsi. Intsinzi ya mbere iri mu mutwe. Buriya reka nkubwire, umuntu yarwana afite icyo atekereza, gutsinda iyo ntambara biramworohera. So rero
nabwira abarundi ngo nibashaka bakuramo akabo karenge. Buriya gutsindwa kwabo ni kumwe. Buriya M23 ishatse gukubita abarundi nta mezi 3 yashira uburundi bwose budakuwemo. Ushobora kuguha impamvu nkaguha fact zigaragaza zatuma amezi 3 uburundi kuba bwagiye hasi. First of all, intambara yo mu mujyi wa Bujumbura nayibarira nk'amasaha 2. Icyambere M23 ifite iriya misozi ya Uvira ihanamiye Bujumbura. Bujumbura urabona ko iri hasi mu kibaya. Buriya bashaka gukubita Bujumbura bagenga ziriya mbunda z'imisada bakohereza y'amakompora abahungu bagaca hasi bagakubita hasi abandi bafite ramforo y'imisada. Uburundi bagatangira gucankarana no kwiruka. Bamaze kwiteranya n'u Rwanda. U Rwanda narwo rurabizi neza ko abarundi baruteza ibibazo. Nabo bahera Kibira n'ahandi kuri ariya mayira abarundi bibwira ko bacamo bikaborohera. Bakisanga inzira baba bafite yo guhungiramo ni Tanzania. Uburundi rero gufatwa byaba byoroshye cyane kuri M23 na Red Tabara. Buriya ndayishimiye ntabwo ari umusirikare mwana. Ndayishimiye yitwa umusirikare ko n'umusirikare wambaye teni ariko utari umusirikare mu bitekerezo. Minders ze ziri down. Ahubwo ndayishimiye nje mbona ko ari igicucu kwa kundi ko umuntu agenda igicucu cye uko izuba rihindukiye ryahindukira igicucu kikakujya imbere ryakongera guhindukira kikakujya inyuma. Ahanga ndashaka kukubwira ko umuntu wese udafite gutekereza urugamba ukuntu rutegurwa n'ukuntu rutsindwa aranduranya. Ndashimiye amaze kwanduranya, amaze gushyira abarundi bose mu mutego no mu byago mu mazi abira. Uti gute? Ubu reka tufate Bujumbura nk'umutwe w'abarundi, noneho Kibira tuyifate nk'ibirenge. Noneho M23 igiye gukubita ku mutwe, u Rwanda rukubita ibirenge. Usigaranye hehese uwakumennye umutwe n'uwaguciye ibirenge, igihimba cyo hagati kiba kikimaze iki? Buriya nagira inama ndayishimiye n'abarundi nkababwa ngo mukira agapira hasi musubire inyuma mugende murindira iwanyu ibitero byazi iwanyu abari bwo mu Rwanda bigaragara yuko uwabatera abasanze iwanyu byagaragara ko mwatewe icyo gihe mwa complaininga n'amahanga akabyumva. Ariko kugeza uyu munsi M23 ifite reason yo kuba yakubita abarundi uko ishaka kandi ntagire igihugu icyo ari cyo cyose kiza kublaminga M23 kuko M23 abarundi bayisanze iwabo barimo kubakubitira iwabo, barimo kubicira iwabo, genocide barimo gukorera ababyeyi babo na bakuru babo na barumuna babo barimo kuyikorera ku butaka bwa Kongo. Kandi ibyo bintu nibyo byahagurukije M23. Nukuvuga ngo M23 nishaka abarundi nibashaka kugira ngo babone umutuzo n'umutekano ku butaka bwabo, nibakorera imyoge, bakore withdraw, basubire ku mipaka yabo, barinde imipaka, bave mu ntambara y'abakongomani. Urebe ko iyo ntambara itarangira. Ariko abarundi nibo barimo kwitiza umurindi. Ni nayo mpamvu rero gutsindwa kw'abarundi biri hafi. Kongo yo kubera yuko ishyize imbere iturufu yo kwica abantu, nta ntsinzi bazabona, ntabwo Imana yabaha intsinzi. Urabona 94 kuva muri 90 kugera 94 duhagarika iyi genocide yabaye kuri ubu butaka bw'u Rwanda. Utagira ngo abarundi abazungu ntibaraje. 93 baraje turwana nabo. Ibirindiro byacu byose twari turimo bagerageje kugenda babyataka bakoresheje ababirigi n'abafaransa. Ariko kubera ko twari dufite icyo turwanira twarabatsinze baragenda. Muri 94 ababirigi bari muri iyi leta ba Agata Uwiringiyimana Agata bishwe ababirigi bahari. Ariko se intsinzi yabo iri hehe? Nta muntu urwanira kumena amaraso y'inzira karengana Imana igihe intsinzi. M23 ni ikore gutyo ikomeze ipuse isunike izagera ku ntsinzi. Sawa urakoze cyane ugira igicamunsi cyiza. Nkohereje voice note ndende kubera ko nashaka kugira ngo nse nk'ubunganira ku byo mwaganiraga. Buriya rura rukuta rwaca bagiye gukora no kugira ngo basigire irembo rimwe ribapusa ribinjiza iwabo. Uri burenge kuri urwo rukuta akashaka gusatura iryo zuba uko kwezi, iyo nyuguti yaca agashaka kuyisatura ngo ace inyuma.
ibirindiro biri hejuru ari wo munara ari nka wo muhedukota ikomeye ya M23 izajya ihereza amakuru bariya bababwiye bati noneho mwongere mukora ibi. Erega general nakubwiye ngo ni perfect, ni umusirikare mwiza, ni perfect. Rero uyu mu generali urimo kugira gutya kohereza ba lieutenant colonel bagapfa akagaruka, we igisigaye ni ukuzikanga yapfuye, kandi Masunzu nawe naguma gutegura ibyo bitera arwana yihishahisha, ntazamenye inkuba yamukubite muri ayo mashyamba agapfa. Kandi niba Gisekedi namara gutakaza Masunzu, urugamba ruzamutsinda, abahungu bazarumwa nk'abanywa amazi. Kuko kugeza ubu no kuba bakirimo guhangana nuko Masunzu arimo kurwana na bene wabo, azi ukuntu bategura nawe azi gutegura. Niyo mpamvu ureba bakirimo guhanyanyaza. Ariko Masunzu naramuka apfuye, urugamba warubarira ku ntoki, ntirwamara amezi 6 batarapata Bukavu. ngaye nguko rero bakunzi baruhuka imbaya, ndabasuje kandi mbaha ikaze muri mugoroba. Ngira ngo nabanje mu by'ukuri guterekaho igitekerezo cy'uyu muvandimwe mu by'ukuri kugira ngo turusheho kugenda atubana mu makuru yacu muri rusange. Kandi mu by'ukuri urumva ko ibintu ari bon, ibintu ari très bien. Hanyuma rero ntabwo uja kuza gutinda, ni mu mugoroba wa report ya RSS na Mageruhi. Ni amakuru rero akiri mu bice bikomeye cyane mu by'ukuri, harimo urugamba. Mbere ndamere reka nterekeho Baraka ubundi kwanza abaza tubwira yateguye, hanyuma nanjye mitengaruka nanzi kamurabizi ko abari imbere ku mirongo. Urugamba kabisa ibintu bimeze neza cyane kabisa, kandi nzi neza ko muri buze kugenda muryoherwa n'amakuru yacu tubagezaho umunsi ku munsi. Mwiriwe neza bwana Baraka? Yes, ndabumva neza cyane. Wiriwe ute? Wiriwe neza. Yego. Tuje mu kiganiro ku mugoroba. Yes, nta kibazo rwose. Ni mu gihe cyabyo. Yego. Okay. Hanyuma ntabwo ushaka kuza kuba ntinda, ndagira ngo uhite twinjiza mu makuru wateguye iyo ngiyo kuri Telemirwano ayiriweyo, cyane ko agerageje gutera y'imboni, ubundi tubwire. Yes, amakuru yo ni menshi, amakuru yangezeho ari menshi cyane. Ukuvuga ngo ni muri access zitandukanye hagiye habiramo imirwano, gusa nagira ngo nyahere ku nkuru nziza yo mu gice cya Minembwe. Ubundi uyu munsi haravugwa mu isoko rya Minembwe ko habaye umutekano mwinshi cyane, bitewe bakesha intare za Sarambwe ndetse na Twirwaneho. Ariko ibi bitabujije ko n'ubundi mu bice bya Kivumu no mu bice bindi bigiye bitandukanye hafi aho ngaho koalisiyo yagiye igaruza ibitero kuri Twirwaneho, hanyuma bikaba n'ubundi bitabashije gutuma cyangwa se kuburizamo isoko ry'Iminembwe ko baryaba, cyangwa se ibitero bya koalisiyo bikaba bitabashije guhungabanya umutekano wo mu Minembwe muri centre. Yes, andi makuru katiyakomereza ahantu bita Ruvunge ngo hafatiwe aba FARDC 6, bakaba bafashwe ngo bafite umugambi wo kwigira Bujumbura ngo batoroke urugamba. Ngo ni nyuma yuko bavuganye n'abasirikare ba FDNB bari bakiri Burundi, bakababwira ko bazabakira nibaza. Aba basirikare rero ngo bari biyambitse civile, hanyuma baje gufatwa n'ubundi na koalisiyo irwanira n'ubundi muri bice bya Ruvunge, kuko ngo bari babatorotse. Aba ngaba rero ibyo babaye bakorerwa simbizi. Urugamba rwa Ruvunge rwagenze gute? Urugamba rwa Ruvunge, amakuru ya Ruvunge ntabwo yabashije kuyamenya yose. Icyo namenye ni operasiyo ya MP za FARDC zafashe abasirikare bigize abasivile bagera kuri 6 bose bakaba bamaze gutabwa muri yombi. Yes, andi makuru aravuga Kingwengwe. Ubwo sa mambushi yabereye aho ngo muri Ruvunge, kuko matekwa kugira ngo matekwa zifatwe cyangwa se kugira ngo habe mu matekwa. Urugamba rufata amatekwa ntabwo buri akenshi aba ari urugamba rwo kurasa. Yego, ari ukurasa yakirukanga. Ari ukurasa, ari urugamba rwo kurasa rwabaye umuntu yakirukanka kuko umuturuka imbere. Rero uko ugenda umusatira agenda yegera inyuma, agenda ahunga. Uriya akenshi uzumva urugamba bakubwira ngo ni matekwa, uhita umenya neza yuko ari amambushi akenshi baguyemo, kuko nimba ari rurambo ubwo nyine ni rurambo tu, just ni rurambo, kuko nambushi
nimba aribo baguyemo ubwo nibo bari bagiye kwataka kuko bamaze Yego. iminsi n'ubundi bataka. Ubwo rero wasanga ari bagiye kugira ngo barebe ko bakongera kwigarurira ku gace ariko bikaza kuba iby'ubusa bikarangira bafashwe muri matekwa nk'abandi bose. Yes, basanga ari nk'ubwo buryo yenda byagenzemo. Ari bakuru ravugwa Kingwengwe koalisiyo niyo yateye M23 ariko nabyo ngo ni ibitero byabaye kuva mu rukerera ngo byaje kugeza saa 3 za mu gitondo niho amasasu yaje guceceka muri ino axe ya Kingwengwe. Hanyuma ibi bitero ngo biravugwa ko nta ruhande rwegeye inyuma kuko ngo hari ukuntu mujya muvuga ngo batsindaguranye, nta ruhande rwabashije kuba rwakegera inyuma ngo rutsimbure urundi, gusa amasasu yaje kugeza haratuza ubwo sinzi cyabiteye. Yes, sinzi icyo wavuga kuri iyo ngingo yo gutsindagurana. Ngo ntabwo byumvishije. Kuvuga ngo Kingwengwe koalisiyo yateye M23 ariko niyabatsimbura ariko M23 nayo niyabasubiza inyuma. Ni ukuvuga ngo ikunguku abantu benshi abasesenguzi benshi bajya babyita gutsindagurana cyangwa se M23 birashoboka ko atari yashatse gupeza cyangwa se kwegeza inyuma kwa isi. Kuko ngo amasasu amakuru arambwiye ko ngo amasasu yatangiye kumvikana mu rukerera rwa saa 8 kugeza saa 3 za mu gitondo aribwo amasasu yacecetse, ariko abaturage batuye hafi aho bavuga ko ngo nta ruhande rwigize rwegera inyuma ngo rumwe ngo rwarwigijeyo. Ahangaha niho rero niho ruzingiye, niho ndi kwibaza ikiba cyabayeho kugira ngo habeho icyo bita gutsindagurana. Uzi ikintu kiba cyabaye kugira ngo ntagire n'umwe upfusa undi. Hari igihe habaho zone netre. Zone netre ni agace nk'ahandi bavuga ngo bararwana, bamara kurwana bakabona nta n'umwe uri gutsimbura undi, noneho bakaguma hahandi bari bagereje. Uretse akaguma hari umwe akaguma mu gace yari arimo, undi akaguma mu kandi yari arimo, noneho hakabaho kumvikana. Buriya barahamagarana akavuga ati ntimuze kongera, ati mugumaho natwe tuguma ahangaha, bagasa nk'abaca umurongo. Urumva ati ntimutwegere natwe ntitubegera tube turuhutse. Baraganira bakaruhuka kubw'inyungu zabo bwite. Buri ruhande ruvuga ati natwe turabyishimiye ko tubaye tuhajemo agahenge. Aho ngaho bahita babongeramo n'amahirwe yo kongera gupanga bushyashya no kureba izindi ambushi yenda bashobora gutega cyangwa se ubundi buryo bashobora gutera cyangwa se kwirinda ibitero. Yego. Yes, ni makuru reka tuyakomeze muri Uvira. Gusobanura nyine icyo bishatse gusobanura kugira ngo agace kamwe babyita zone netre. Yego. Pacifique arahari ngagira n'ubita bivugaho. Pacifique nawe ari. Ya. So rero nibyo navugaga rero mu by'ukuri aka ni agace mu by'ukuri kaba karimo rero urugamba, ariko haba harimo urugamba rukomeye cyane, ariko basa nkaho abasirikare baba bari kurwana muri icyo gice ndetse n'intwaro baba bari gukoresha akenshi ziba ari zimwe, kuko baramutse bafite intwaro zirenze ku zindi bamwe batsimbura abandi. Cyangwa se buriya na tekinike nazo nibyo bizamo, se abakomanda bakaba benda kunganya ubushobozi. Ntabwo navuga ko ari ikibazo cy'abakomanda, ahubwo navuga ko ari ikibazo cy'abari kurwanira urwo rugamba ndetse n'intwaro bafite. Kuko iyo gutsimburana byanze hari igihe usanga bamwe bafite agace kari strategique cyane, abandi abakomeye bafite agace kari aho ngaho katari strategique, noneho bigatuma ya kote yari kurwana ikomeye bayinetraliza cyane, ariko kubera kuyitinya bagahagarikira aho ngaho urugamba kubw'amahoro y'impande zombi. Yes, nicyo kiba cyabayeho birumvikana. Bikunze kuba muri urugamba rwa M23 se bikunda kubaho ngira ngo, ariko aho mbiherukira nabiherukiraga hariya muri Nyiragongo. Muri Nyiragongo niho nabiherukiraga, ahandi nabiherukiraga ni Rubero, muri Rubero. Ahandi nabiherukiraga ni Irwindi ndetse na Kanyabayonga, kuko habayemo urugamba ruteye ubwoba. Bararwanaga bakaruha ku buryo bashobora gukubita iminsi 3 bakaruhuka bakongera agatoki katava muri trigger. Ku buryo rwose agatoki kananirwa ugasanga karashishutse. Bakaruhuka bakaza gusubukura. Bakumvikana twumvikane ati rero urabona ko
tube turekeye aho ngaho, turaza gusubukura mu gitondo wenda. Mu gitondo bamara kwiyegeranya bagahamagana ati dutangire. ahubwo ngewe ntekereza ko wenda nyuma yo kumvikana ikintu gihita kibaho, bamwe bahengera abandi, niba wenda bavuganye mu gitondo abandi bagatangira nka saa saba z'ijoro n'urugero, kugira ngo bagerageze kuba adversaire ataritegura. Nabyo birashoboka cyane. Yes, biba ari urugamba ni urugamba. Reka dukomereze rero muri Uvira. Ku munsi w'ejo nibwo twabwiraga ko ingabo z'u Burundi ziri kohereza abana bato bamaze gupasinga vuba bataramara igihe babaye abasirikare. Ariko uyu munsi nanone amakuru arambwira ko haje andi makamyo abiri nanone apakiyemo aba bana abasore bakiri batoya bakimara gupasinga. Uyu munsi kugeza amasaha y'uyu mugoroba biravuga ko ngo hari andi makamyo abiri yaje, ndetse ng'ibikoresho bizu kwabyo. Aba bana ngo baje nta bikoresho bihambaye bafite, gusa bari bafite ibikoresho ngendanwa nk'imbunda za semugi, za Kalashnikov na za machine gun, nyine imbunda ngendanwa. Ariko ibindi bikoresho birimo nk'ibiribwa n'ibindi bikoresho biremereye cyane ngo bizu kwabyo. Abaturage ba Uvira bavuga ko ngo batabashije kubibona. Icyo bazi neza nuko bigejeje kuri uyu mugoroba, ngo duha amakuru niho ari bigejeje kuri uyu mugoroba andi makamyo abiri y'abana bakiri batoya rwose bataramira ubwanwa binjiye muri Uvira baturutse muri Bujumbura, Burundi. Yes, sinzi niba hari ikindi warenza kuri bano basore bakiri batoya baje ku rugamba. Amakuru ahari nuko ngo bamburwa n'amatelefone buri ngo ntibabasha guhamagara iwabo. Uriya impamvu bamburwa telefone urabizi? Umwana uje ku rugamba ngira ngo igihe byagiye bibaho ndabizi cyane. Byagiye bibaho muri zone ebyiri z'urugamba nzi. Hari izagiye ziba urugamba ruri muri Nord Kivu, aho umugabo bita Ezekiel ari bamanuye icyo gihe leta ya Kinshasa yazanye abasirikare bagera ku 40 bari bavuye gupasinga, bahita bafata abana bato. Nubwo bari abana bato ahubwo nyine bari bavuye bagipasinga. Yego, bahita bazana ku rugamba, barababwira bati mugende munyinjire ku rugamba. Bakigerayo rero hariya muri biriya bice nta kindi cyabaye, habayeho iraswa rikomeye cyane. Bakajya babona akaboko ka mugenzi we. Urumva umwana ukigera ku rugamba buriya iyo bari ku ikosi ntago buriya bakoresha amasasu nyamasasu. Usanga bakoresha ibitoryi nyine, nawe umva ntago bakangiza amasasu. Birumvikana ntago bakigira mu masasu ya nyayo. Ikindi buriya gutoza umuntu yava gupasinga ugahita umuzana ku rugamba, ni nka kwa kundi urebera wari wajya kureba match cyangwa se ahantu bari gukina dame. Nagiyeyo. Yo hari igihe uri kureba umupira ubona umukinnyi mu kibuga byamunaniye, ukumva uramutse ugiyeyo umva wakataka ugakina umwanya wose kandi ugatsinda igitego. Kavuga atari nkanjye buriya sinari kuba nyushije. Cyangwa se bameze nka babandi urana ano magemu amagemu yo kurasana. Nuvuga ngo gufata abana cyangwa se abantu bagipasinga ukabazana mu rugamba, umeze nka babandi bareba game zo kurasana, bakajya banarasa bakabona bari guhamya. Urumva ariko akabona byanyabyo no ku rugamba yabikora, akavuga ati ahubwo ndabamara. Urumva yarugeramo isasu rimwe ryamucaho rikamuhutaza cyangwa rikamwotsa, agahita ajugunya imbunda akiruka. Urumva akavuga ati rwose hari n'inzinde abajya bakora ngo ifi igira iri mu mazi, ngo iby'ifi igira iri mu mazi ngo sibyo igira mu mavuta. Bavuga ngo sibyo yigira iri ku butaka. Siko bavuga. Niyo ni ku butaka ni ku mu mavuta. Ni hafi aho ngaho. Hari n'abakunda kuvuga ngo ariko buriya byo yenda wabibwira ngo bohereza abana batoya bohereza abantu bagipasinga ku rugamba, niba baroheje bamwe bagatsindwa bagahita bohereza abandi bagatsindwa. Amakuru mfite nuko na hari ingungu ngo bahagura ari benshi cyane, ndetse ngo abo bana batari bazi n'igiswahili cyangwa se ikinyarwanda. Bari abana bavuga iringara rimwe ribisi rya nyaryo, nabo nyine ngo bakiri batoya bagipasinga hari ingungu, bari kumwe n'abasaza bake cyane. Nibyo bintu byababayeho. Umvuze ku icyo rero
no mu Burundi ngira ngo birahari, umuturage wese ari kuvuga ati umwana wanjye w'umuhungu sinjye uri kubona atashye. Yego. Ati sinjye uri kubona atashye kuko ibintu byamaze kuba bibi cyane. Buri kindi kintu gishobora kubaho babakiye amatelefoni bakaza hano Uvira, umwana akajya ahamagara akavuga nk'izina ababyeyi be bazi ryo muri quartier ati runaka ejo baramurashe, runaka undi yarakomeretse. Ikintu cyata kiba mu Bujumbura nta kindi ni imyigaragambyo. Nese nyine kari ibyo nkubwira. Ugira ngo ibyo byabaye aho ngaho ku gace Ezekiel ayoboye. Zajyaga akabona isasu ritambukanya akaboko k'umuntu. Yabona ritambukanya akaboko, urumva ibyo ntiyigeze abibona mu byo babatoje. Ntabwo yabibonye. Urumva yabibona akavuga ati se agahita ahamuka. Urumva yahamuka akaba yikubise hasi cyangwa agasakuza. Yasakuza aduye bahanganye akaba aramubonye. Ibyo rero bikahita byica korusayini y'urugamba, cyangwa se bigahita byangiza ambushi yonda bari bateze n'urugero. Ibyo ngibyo ntabwo umusirikare aba yaratojwe aragera ku rwego rwo bita endurance. Nta experience aba aragiye buriya umuntu ukirangiza ikosi. Endurance nibyo bita kwihangana cyangwa guturiye, kuvumirira. So rero ibyo ni nacyo kimwe rero mu by'ukuri abo bana bamanuye ku rugamba. Abo bana ahubwo buriya abo kubafata ni ibintu byoroshye cyane, buriya wana bakanga cyangwa ukarasa mu kirere yaho berekeye. Bari kubaza na Uvira, bari kubarundamo bongera, bari kubavanga n'ingabo nkuru kugira ngo zizabatinyure. Ngira ngahe bari guturuka mu Burundi. Bari guturuka mu Burundi, ariko hari n'abandi numvise makuru y'ejo bundi twanavuzeho ngo baturutse mu bice bya Kitona. Abaturutse Kitona bo n'aba FARDC nabo bashyashya nyine bakirangiza ikosi bakipasinga. Noneho baraje, hari n'abandi icyo gihe bari baturutse mu Burundi. N'uyu munsi abo bandi amakuru mashya nyine nuko haje abandi uyu munsi. Urumva barimo baragenda bihuzahuza, ahari niba bahuza n'ururimi bari kugenda baganira bati twebwe nibwo tukiza, nibwo tukinjira igisirikare none dore ahantu batuzanye. Ngaho rero hanyuma ubwo niko biri kugenda. Abana b'Abarundi mu gihugu cy'u Burundi, amakuru mfite nuko bari gufata insoresore, abakiri batoya, abafite, hari n'abana bagiye bacikira za Kenya, bavuga ko ibintu byabangiye. Urumva rero ko kubera ubwoba bwo gutinya ko baza muri Kongo ku rugamba. Kuko barabafata baraterura. Baragenda bapfa kuba bakuze bagakomanga, bagusanga iyo wanze bakuzirika bakagenda bakwikoreye. Ijambo rera kure. Yes, hari umuvandimwe nzi w'umukobwa wagiye bamwambura telefone, abashinzwe abagombaga kumurindira umutekano imbonera kure. Ni ibintu ni amakuru agenda avugwa muri rusange. Yes, ari ni makuru mbere sinzi bari kindi bavuga mbere ko dukomereza Masisi. Ngira ngo nibyo ngibyo mu ibyo bice nyine, nta bindi navuga ngo simbukiye muri Masisi naho hiriwe y'urugamba rukomeye cyane. Masisi aravuga ahumvikanya amasasu, ibiturika by'intwaro ziremereye by'amakopura ndetse n'amasasu asanzwe. Masisi ni kwa ngo Masisi ni muri teritwari ya Masisi, ahantu hitwa muri axe ya Nyamaboko. Nyamaboko sinzi uko umuvandimwe yatwandikiye, uriyo ni imbone zacu ziba ziriyo. Axe ya Ruki, axe ya Gasenyi na Rutoboto, wajya ni Toboto. Hafi aho ngaho. Coalition ngo yagabye igitero bwananiso. Coalition ngo yagabye igitero ariko ngo nicyaje gutinda, yise yongera yirukanka. Kugeza ubu ngubu amakuru ari kuvuga ko ngo ni igitero kitigeze kimara n'amasaha abiri. Gusa ngo yahise yirukanka irasandara kuko yaje gusanga M23 yari muri ibyo bice ibarusha imbaraga. Ahubwo ikintu cyahise kibaho nyuma y'ayo masaha ngo bari guhiga bukware abantu bari bagize iki gitero, cyane ko bari biganjemo aba FDLR, kandi FDLR ni ikintu M23 itagishiriramo imiyaga. Urabaza rero bo hari ukuntu yatorera akavuga ati abangaba rwose tuzabahugura bemere, ariko FDLR buriya kubera ibyaha ishinjwa nta miyaga igishirirwamo. Iyo igerageje ibintu nk'ibyo rwose ihigwa bukware, nayo nta kindi yita ikora uretse kujya mu myobo. Sinzi niba aho baba bari mu myobo ikindi baba bari gutekereza niba ejo bazatera, ubwo sinzi ukuntu baba bari gutekereza muri rusange. Yes, ahangaha ni muri Masisi n'ubundi muri izo axe nagiye mvuga.
ariko hari n'andi makuru avuga ahantu hitwa Kazaroho. Kazaroho rwose ni amakuru yavuzwa n'ibitangazamakuru byinshi bitandukanye, ariko nanone bya nyabyo amakuru turi kubonayo ni uko ibitero byaho nanone byiganjemo FDLR zakamejeje. Kandi ibyo byose biri kuba mu gihe wandi Prince Kayikwamba avuga ko FDLR ngo zashize muri Congo, kandi tukumva ibitero byazo. Ibintu by'urabyumva ute bwana Nisi? Ibyo byo ntabwo nabitindaho cyane, ngengo n'abakunzi bacu barabizi. FDLR zahawe kondisiyo zo kwataka ibice byinshi zagira amahirwe zabigeraho, zikagabirwa ibice. Yego, zikagabirwa ibice bikomeye. Komeza. Zamara kugabirwa ibice bikomeye, nabo bagahabwa ijambo kurusha. Rero ibyo Kayikwamba avuga cyangwa se leta Kinshasa ivuga, navuga ko arimo kumena amazi ku ibuye. Yego, navuga ko arimo kumena amazi ku ibuye, ntabwo igihe kiragera rwose cyo kuba hari ijambo bavuga kuri FDLR. Uzi ko FDLR ziri muri kanje pariko? N'ubu barinda perezida nawe byumvise ko barimo cyane, kandi ngo benshi no mu wa mutwe w'abahibu nabo babashyizemo, babajyanye no mu myitozo, niba ari mu Bubiligi no muri za Israel hose ngo bagire imyitozo ikaze cyane. Mbi ya minsi bari kububaka ku rwego rwa nyuma cyane. Yego, uyu mutwe amakuru agera ambwira ko ngari nawe abantu aba M23 barwaniriye mu bice hafi ya za Goma, mu bice bya Mugunga, mu bice byo mu kibaya. Mu kibaya urabizi habaye imirwano nayo ikomeye cyane, yaje kumara n'igihe kinini. Amakuru arambwira ko ngo ikintu cyaguye M23 n'ubundi muri Nord Kivu ni wa mutwe witwa abahibu. Indi mitwe yose n'ubundi ngo barayirasaga ikirukanka rwose, ariko ngo abantu bitwa abahibu ngo ni abantu bihambira cyane ngo niyo baba baguye muri ambushi ngo baraguma bakarasa, ni kugira ngo areke kurasa kereka atagihumeka. Muheba bayishano. Bafite uburyo bihambira kurenza indi mitwe yari yose. Igihe cyose niyo yaba wamurashe ari hasi ukamuza hafi cyangwa se akakubona iguri mu ndaka kurasa, apfa kuba atapfuye. Niko bimeze, ntabwo wibeshye gusa bigeze bashaka kubyikora ibyababayeho. N'ubundi byabaye ubusa. Ibyababayeho rwose babarasanye, niko kwihambira kwabo. Barasanye na kano wabo, biba birebire kabisa. Yego, n'ubundi nibyo byabereye Kazaroho. Aka gace abantu benshi bakavuzeho, baravuga ati izina niryo kintu ko Kazaroho yabaye Kazaroho, dore ko FDLR yagombaga kuba n'ubundi yaravuyemo bya nyabyo, ariko nubwo iri kugenda ihigwa, ariko bajya kumva bakumva ikoza agatenzo, bakumva iteye nk'ahantu. Kandi ikaba ifite inkunga cyangwa se uburyo ibona backup butaramenyekana 100% ngo ihabwa inkunga na coalition n'ubundi yose bafatanyije muri rusange. Ni muri Kazaroho. Yes, reka twikomereze n'ubundi muri teritwari ya Warikare, ariko ya Pinga. Urugamba ngo rurakomeye cyane. Nibyo ari kuvuga ni hamwe Ezekiel ari afande ngo muri teritwari ya Warikare, akisi ya Pinga niho afande Ezekiel ari. Oya, ntago ariho. Ninde mu general wa M23 wabubarizwayo? Amakuru avuga ko ahubwo umugabo bita General Bodwe ngo yaba asa nkaho yamaze gukomandinga abandi bakomando bashasha bagomba kwerekeza hariya muri kara gace, kuko ngo agiye kwerekera Uvira indani. Yes, ubwo birumvikana tayari nyine barata bayikuramo. Agira ngo wumve urugamba ibintu bigiye kuba hariya mu rugamba. Ibyo bibaye none agiye kwerekeza Uvira mu gihe agiye kwerekeza Uvira mu gihe Makenga n'abari Bukavu. Ubwo urumva se basigana. Urumva n'umwataka n'utanga assist. Narataka ndatanga assist. Ni ibintu bigomba kubaho rwose, gukorana n'icyo kintu cya mbere, kandi ibintu byose n'ubwumvikane, kandi nibwo bugeza ku ntsinzi. Uzama ne bari cyo cya mbere, abantu bari mu rugamba hariya ngo bahutse ubwoba ari bwinshi cyane. Kubera ko abakomanda bibigwi byinshi barimo bamanuka muri Sud Kivu. Kumva ko Makenga yamanutse kandi bazi neza ko uyu mugabo yamanutse ku rugamba. Ibintu biba bigiye kuba barabizi cyane. Niyo mpamvu muri coalition n'ubundi cyane cyane iri Uvira harimo panike nyinshi, n'ikimenyimenyi hakunda kugaragara biyahuye, nkuko tugenda tubigarukaho mu makuru.
yes. yego nuko bimeze. Reka dukomereze n'ubundi twari turi Warikare umujenerali umugabo witwa n'ubundi Byiringiro Victoire uyu nguyu twigeze kumugarukaho n'ubundi bushize akomeje icyo gihe twavugaga ko ari guhigwa bukware. Uyu munsi amakuru arambwira ko 3 mu bamurinda bamaze kwicwa na M23 muri operasiyo zo guhiga uyu mugabo ngo baramuheka niko mwambwiye ni ku ngobyi ngo bamugenda bamwirukanganye ku ngobyi. Abangaba rero bagera muri 3 nibo baje kurasirwa muri ibyo bikorwa byo kumuhigahiga. Ubwo burashoboka ko bataramufatisha neza ngo nawe umukorere nk'ibyo bagenda bakorera bagenzi be. Bamukinagiranye n'ubundi bamwirukankanye b'abasore bagenda bamuheka bamwirukanye imisozi M23 yo irakocyakomeje gushakisha n'abaturage bagenda batanga amakuru aho abaye amakuru angira hamubwira ko ahabaye amasaha makeya ngo ntajya haba munsi y'amasaha 5 cyane ahita yimuka kubera ko abazi ko mu gihe kiba kigiye gukurikiraho baba bamugezeho. Nubwo buryo abayeho guhora yimuka aho icyambwira ikintu ari cyane ko muri bice buriya hajya haba n'ibibazo hari n'agace ushobora kugiramo kabura umugezi utemba ngo unywa amazi. Ibyo nabyo ni ibibazo bimwe mu bigora abasirikare ku rugamba cyane. Yego ikindi kintu kijya kibaho buriya tugarutse ni ukuvuga ngo update zanyitsa n'usoje gato ariko mbere yuko nguha umwanya reka manze nkubwire ikindi kintu kijya gikunda kubaho. Buriya turi mu gihe cy'izuba niyo mpamvu muri komeza mwumva urugamba rukunda kuba mu masaha y'urukerera. Ni ukuvuga ngo mu gihe cy'imvura igihe cyiza cyo kwataka aduyi muri kurebana mu birometero bike cyane igihe cyiza cyo kumwataka ni igihe cy'ibihu cyane cyane yaba ari mu misozi miremire cyangwa mu mujyi runaka. Mu gihe cy'ibihu buriya ajya kumva amasasu ari kuvuga ntaba yababonye umuterera umusozi arareba muri ajomera akazuminga ubundi nta kintu ababona ibihu gusa kiriya gihe rero nicyo gihe cyiza cyo gutera ndetse icyo gihe cy'imvura nta nubwo abarwanyi bajya bagira inyota cyane kubera ko buriya abarwanyi bari ku rugamba bwananira ushobora urugamba si umukino w'abana n'amazi y'imvura ashoboka barayanywa iyo bagize inyota. Buriya kuvuga ngo bafungiye amazi si ibintu bikaze cyane kuko bahita banywa yabonetse yose iyo muri ako gace nta mugezi wundi utemba urimo ahubwo ikintu wenda babafungira ni ibiribwa. Ibyo nibyo bikunda kuba mu gihe cy'imvura ariko uyu munsi ni iminsi y'impamvu turi kumva imirwano yo mu rukerera kubera ko buriya kohereza abarwanyi ku zuba birashoboka ko aduyi yabamerera nabi cyane bitewe n'uko yaba yiteguye yaba ari M23 igabye igitero cyangwa se FARDC n'ubundi byose bagomba bakoresha ahanini bose bakoresha uburyo nk'ubwo ngubwo bwo kohereza abarwanyi mu gihe harimo amafu y'ikirere kimeze neza ku buryo kiborohereza kurwana. Kenshi ukunze kumva imirwano ikunda kubaho abarwanyi ugasanga hari aho bageze bagahagarara akenshi mu masaha buriya batekereza umuntu wahereye saa 9 z'ijoro arwana mu gitondo ntiyabonye n'agahenge ko kugira ikintu afata arakomeje ararwana saa 7 saa 8 aho ngaho nuko imirwano ikunda gusa naho ituje uko impande zombi ziba zananiwe nta n'umwanya wo kurya bura babonye ushobora kujya kurya bakakurasana n'isafuriya nk'uko iyo 23 yarashe abazarendo ari muri za Nord Kivu. Yego izi ngizi rero maze kugenda ngenda nyuramo mu buryo bugiye butandukanye na update z'amakuru yagiye ngeraho aba yavuye kuri tere imbone zanjye tuba zamaze kugenda zinyohereza amakuru yagiye aboneka bwana na Yesu ndumva arangana hinira update zanjye tukaba twakomeza ikiganiro. Ngango ko rero ongira ngo uyu rwose wazinyuzemo wazinyuzemo wazizengurutse mu bice byose urumva ko rero nta kutagize gusa icyo twabwira cyo abantu bakunzi bacu bumve ko iyi Warikare nayo yabaye mu rugamba uyu munsi urugamba rusana nongo nk'urwashakaga kuba rwafata centre urugamba rwashaka yego komeza ariko bikaza kurangira umugabo General Masunzu yasizemo igikuta gikomeye cyane yasize yubatse Warikare bon bien père ariko rero birashoboka ko bitazakomeza kugira imbaraga cyane kuko yaragiye yagumaga bya accelerate ariko nyine yaragiye bizaba deceleration. Sinzi kugenda kwe ariko yasize byubatse kuko ikigaragara pinga kubitaravamo uyu mugabo yarahubatse cyane. Yego kandi n'umusirikare watojwe ubyibuka atandukanye n'abari abandi.
rero kubaka tandukanye nabo bafite amapeta y'amakorano y'amahimbano bari abazarenda y'amaruto porogaramu. So rero uyu mugabo yarateguye neza ku rwego ruhagije cyane, bivuze ngo rero gahunda ihari nta yindi idasanzwe, ni gahunda yo kwatakana kandi ngo nyama kwa nyama, ubwo ni face to face bari kumwe, niyo makuru namaze kuba nkurura. Iyo bintu kwalifio k'ibitinyara ubundi kwalifio ikunda uburyo bwa sharing bwo guhagarara hari bagatera amabombe mu ahantu kure cyane, nibo buryo ikunda kubera ko irazominga ikareba ikabona habaye inabiri kavuga ati 23 twabamaze. Ibyo bintu byo kwatakana birumvikana bari kumwe bakoresha imbunda ntoya, ibyo bintu kwalifio itinya ikintu bitagashoka buriya, niyo mpamvu ujya kubona ukabona umusirikare akuyemo uniform arirukasa none uri yambaye civil nawe umugeze agashoka. Rega bavuga ko ariyo tekinike ya nyuma bro. Hanyuma nabona n'amasaha yadufashe, reka dusoze wenda tuzagaruka ku biganiro by'Idoha. M23 yavuze ko ngo itazasubira Idoha n'umunsi wa rimwe muri Idoha ya gatandatu nta izajya, ngo mu gihe batubahirije na Doha ya mbere ya gatanu yabanje cyangwa se ya kane, ni ya kane nibyo, kuko ngo ntago bigeze barekura imfungwa zabo 700 zafashwe zizira kuba hari abo bahuriye na M23, ngo batarazirekura rero ngo nta kintu n'iki na kimwe bazigera bavugana. Reka rero ngushimire, hanyuma iyo ni inkuru twagomba kuba twasisenguye, ariko natuzasengura ku munsi w'ejo. Nta kibazo tuzayigarukaho bwana Nelson, reka ngushimire nawe nshimire n'abadukurikiye bose. Mwakoze cyane rero, amakuru yacu nakagaruka. Bye. Ngaho uko rero twari turi kumwe rero n'umuvandimwe, mu by'ukuri tuzaba turi dukomezanya nk'uko rero mbibabwiye. Bye.